bimenyekane Zaburi nshya ntiyumanganije njyewe mfite ishimwe mfite riteye rite mfite ishimwe ry'uko kera hano kimironko twabaga turi bake tuterana amaterano kwa gatanu rimwe na rimwe ugasanga turasinzira turi bake pe iyo ndebye abantu bangana gucya njyewe nta nubwo bizigera bimbaho kwimura rekomandasiyo ngo mve kimironko ntabwo bishoboka nubwo ntuye kure hariya ariko nzajya nemera ndundaguze nze kimironko ubwo rero mbahaye intashyo ejo nateraniye ahantu hitwa ishagasha n'ibyumba niyo mpamvu mutambonye nshimiye imana rero yuko ndi hano mu rugo hano ni mu rugo iyo ndirimba mu rugo mba numva nezerewe hanyuma Frederic yigishije ijambo ryiza nanjye ngiye kujyungamo mu ndirimbo ngiye kuririmba ivuga ngo bimenyekane ko mu Isirayeli hari imana bimenyekane ko hano hari imana kera imana ajya gitubwira ngo izatugirira neza ngo izatwamamaza umuntu akumva biri kure ariko uyu munsi abanyamerika abanyaburayi barara bamenye ko kimironko uyu munsi kuwa mbere twari turi hano twateranye twaje gusenga twanje kwinginga imana imana ibahe umugisha rero mugubwe neza mu izina rya Yesu Asana yemwe gicaniro cyane
Imana ati Imana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli uyu munsi bimenyekane senga dufite imana itabara bayo yo dusenzira tumva dufite imana yemwitabara dufite imana yumva gusenga dufite imana itabara bayo yo dusenzira tumva abashaje imana ikabumba tuyongera amashyi Goriati yaramusuzuguye cyane amukena mwizina jimana ze ataziko Dawidi afite imbaraga suwiteka Dawidi afata umuhumetso ashiramo iwe arasunguza Imana nyiringabo bimenyekane ko Isirayeli hari Imana Imana yamwitabara dufite Imana yumva guse dufite Imana cy'imigisha cy'imiraho dufite Imana Imana yacu cyubahiro uyu muhanzi mu mutunga ibiganza Imana ikomeze mushyigikire umutunga ibiganza amavuta na mubeho yo kugira ngo ibendera rye rihora rizamuka mu izina rya Yesu Kristo zamure Yesu cyubahiro haleluya Mordecai, Namura. Mordecai, Uyuda. Imagina que
Kubana na amani amara tagukunda Kubana na amani amara tabishaka Akakugambanira Akakucukurira utwobo Imana ikagukingira Tu sa
baza muri betera oh ana mwinama oh mbegi zisimbo jabe amose bafuye ye banesheje isinga tatani Nimbaraga subutima yeah
ariko ibihe bibika ku maremo imbaraga z'umutima ariko ibihe bibika ku maremo imbaraga z'umutima ibihe bizahita abami bahinduke abantu benshi basiba jambo da jambo impatiro ayo mashi yo ho ho mana tuzavuga gukomera kwawe kuvano n'ibihe bizaza amaso yacu yarakubonye mana yabonye kugira neza kwawe mana tuzavuga gukomera kuvano n'ibihe bizaza amaso yaba abantu bose mana yabonye kugira neza kwawe ayo masi kwa Yesu bari kure duheze ishyanga imitima yacu yishwe n'umubabaro ijambo ryawe gita ritugezeho riduha ubuzima ridutuje mu gihugu abuhete kuva tukivuka ntituzibagirwa akaga wadukuyemo twari kure duheze ishyanga imitima yacu yishwe n'umubabaro ijambo ryawe gita ritugezeho mana ubuzima ridutuje mu gihugu abuhete kuva tukivuka ntituzibagirwa kaga wadukuyemo mana we mana tuzavuga gukomera kwawe kuva none n'ibihe bizaza amaso yacu yarakubonye mana yabonye kugira neza kwawe tuzavuga gukomera kwawe kuva none n'ibihe bizaza amaso yacu yarakubonye mana yabonye kugira neza kwawe zamura ibiganza ho gato iyeri mirembe igira ikikora mu izina rya Yesu hakurya byarwaruzi basogokuruza abacu basenge bagapfa ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka niwe wakoze ibikomeye aturaga igihugu ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka niwe wakoze ibikomeye aduha ubuzima Yesu wateranye abana ba Isirayeli nimuhite mw'Imana uyu munsi mukorera niba ari Imana zo hakurya ya rwa ruzi batogokuruza abacu basize bagapfa ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka niwe wakoze ibikomeye aturaga igihugu ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera
nawe Nituza kureka namba Nituza kutesha namba Mana Uramukini ya maboko Rambo ya maboko Nituza kureka namba Nituza kutesha namba Mana ya tu Wakozi hiko Ukuye gushinga Ukuye guhimba kwa Ngawi mana Wakozi hiko meye Ukuye gushinga Ukuye guhimba kwa Mana tuzavuga gukomera kwawe Mana we Kuva none nibihe bizaza Amaso yacu yarakubonye Mana yabonye kutira neza kwawe Zamuraho ibiganza gato Icyubahiro kibe cy'Uwiteka Haleluya Icyubahiro kibe cy'Uwiteka Mana tuzavuga gukomera kwawe Kuva none nibihe bizaza Amaso yacu yarakubonye Mana yabonye kugira neza kwawe Mana tuzavuga gukomera kwawe Kuva none nibihe bizaza Amaso yacu yarakubonye kubonye Mana yabonye kugira neza kwawe Amen Ayo mashyi kwa Yesu nimba yakwiye Oyo namubaba rurangwayo urupfu nagusuhuza umutima itabirirangwayo Ijuru ni heza bishya bishira ijuru tuzaritaha kandi
amarira arangwayo ntabupfumbyi burangwayo amarira arangwayo ntabupfumbyi buzabayo Yesu ashimwe cyane ibyo byose bizaba birangiye Imana ibahe umugisha rwose